ntago waba waragire wagira waragira amahirwe kuba wakiga umwuga runaka kugira ngo nibura ugire ikintu bimenyerezamo. Oya, sinoho rwose ahari niba naravukanye umwaka sinzi ukuntu nabivuga. Ubuzima bwanjye bwose uko bwagiye bu nta mwuga nigeze ni mfata wo kwiga umwuga wenda ngo nibura ngo uyu mwuga uzantunga mu gihe runaka. Usibye Yesu uvura umwaku akavuga ngo mwana wanjye kubera icyo nakugambiriyeho kubera icyo nkubitsemo nzakugirira neza. Umwaku usubaho umwaku ese ubwo urumva aho hantu nazengurutse hose gutaha umwaku uburyo wasubiye mu muryango ugeze ikabuga igihe kirageze barakurekuye bibaye ngombwa kugaruka mu muryango. Yego, naje kugaruka aho ngarukiye. Urumva umwana wo mu muhanda nubwo avuye muri gereza nta handi ari butahire ni mu muhanda. So naje guhura rero n'umuntu muganiriza ibyanjye arembye ukuntu nabaye n'iki arambwira ati wewe ngwino ngiye gushaka akazi. Ushaka akazi? Ndamubwira oya, Kigali wapi? Ntago bashaka akazi wapi. Iyo ni tekinike yo kugira ngo muzanjye. Arambwira oya ngwino. Nubwo buryo rero navuye mu muhanda aho nongeye kwinjira muri urwo rugo. Ukimara kuva muri urwo rugo akimara kuzana uwo mugore wowe wahise ujya hehe? Tubwire, wahise ujya he? Nduvamo naruvuyemo njya noneho mu ifamu. Wahise ujya mu ifamu kuba umushumba? Kuba umushumba. Nshuti zaho muri Andi 7 TV aho muri hose turabashuhuje, tunabifurije amahoro aturuka ku Mana. Tumeze neza kandi turashima Imana. Hanyuma abo bitameze neza tubifurije kugukomeza ko kubifuriza ko byamera neza bakihangana, kubera ko uyu munsi iyo bitameze neza ejo biba bimeze neza, cyangwa se uyu munsi waba uri hasi ejo ukaba uri hejuru. Gusa nanone turasaba abo bimeze neza kwibuka abo bitameze neza kugira ngo urugendo rw'ubuzima ruryohere buri umwe wese. Njye nitwa Nshimye Imana Simeo, ndabakunda kandi mbahoza ku mutima, ndetse ni nako bizahora. Uyu munsi rero ni umunsi mwiza, ni umunsi w'akadasohoka, ni umunsi mu by'ukuri navuga ko ari imbonekarimwe. Dufite umushyitsi wacu dukunda kandi duhoza ku mutima, ndetse ntabwo ari ubwa mbere tumwakiye kuri Home Land 7 TV. Ndaza gutangira rero muha ikaze, nguha ikaze kuri kamera za Home Land 7 TV. Murakoze. Amazina ni Nirushwamaboko Felix. Ndi umuhanzi, ndi umuririmbyi. Yego, amazina ni Nirushwamaboko Felix, ariko abantu bamenyereye ko ari Gakwandi, Pasiteri Gakwandi. Ariko uyu munsi njye nka Nirushwamaboko Felix. Yego, Nirushwamaboko Felix, ubuzima bumeze gute? Ibintu bimeze gute? Hashize igihe kirekire tutakubona. Ntabwo ari kirekire cyane, ariko mu by'ukuri ikigaragara ni uko abantu benshi bari babakumbuye. Meze neza. Nanjye narimbakumbuye, nkumbuye abafana banjye, ndabakumbuye kandi ndabasuhuza, mbahoza ku mutima, kandi ni nako bizahora. That's good. Yego, mu iyobokamana rero, iyobokamana rigeze hehe? Ibintu bimeze gute nyine muri rusange? Murimo w'Imana bimeze neza. Uyu mwami Imana bimeze neza, biragenda muri rusange. Umubare w'abarimbuka urimo uragabanuka, ariko nta n'umuntu waremeye kurimbuka. Ese mu by'ukuri hari abantu baremeye kurimbuka? Bibiliya iravuga ngo abana b'Imana barateranye n'abasatani baraterana. Hanyuma tuzi neza yuko muri ibi bintu bya Kristo Yesu ntabwo abantu bose bamuvugisha umunwa ariko bamwizera. Hari n'abamuvuga batamwizera. Iyo bavuze ngo kujya mu ijuru ngo biragoye, ni nk'uko umukenyengo yacisha izuru urushinge, ngo ni nk'uko ifarasi yaca mu izuru ry'urushinge. Ibyo ntibabivuze iki? Urabona nk'urugero, njyewe ndifataho urugero. Umuntu ashobora kuza wenda ni umugore arareba ubuzima ndimo, akambwira ati wowe Nirushwamaboko urabona ubuzima urimo,
ndashaka guhindura amateka nkaguha imodoka nkaguha amafaranga nkakubakira inzu nziza ukava muri ubu buzima ibintu bya Yesu ukabubigabanyije wowe ukaza tukibanira urumva icyo gihe mise mukurikira ntabwo nabo nubahirije amategeko ya Kristo Yesu okay yego ati ntabwo nabo nubahirije amategeko ya Kristo Yesu ducanire ku itara gato yego amategeko rero iyo bavuze amategeko ntirushwa amaboko abantu benshi bakunda kugira icyo nakita inzitizi ku mategeko harya amategeko y'Imana nange ntirushwa amaboko ni uyazi umbajije ikibazo we atubwira hari ukuntu ujya kubona ukabona okay reka nkubwire make muri yo nukibe nukice nugasambane nukifuza umugore wundi nayandi okay urumva ko nawe uzi makeya ntabwo ari makeya nzi ubwo nuko numva ariyo nshatse kuvuga okay good yavuze ngo ntukice ntugasambane ntukifite umugore mugenzi wawe ibyo bintu ndabyumva pe ni na byiza ariko ibyo ntabwo nshaka ko tubiganiraho deeply ahubwo ndashaka ko twigana nyine kwiyobokamana wenda nawo ni amategeko ariko turagana kwiyobokamana ariko tutagiye ku mategeko cyane iyo bavuze amadini yego cyangwa se intambara y'amadini wowe ubyumva ute okay nago ngiye wenda ntago ndahura n'izo mbogamizi ndetse naho nteranira ntago birabaho ariko bibaho gute rero bibaho sinzi amadini ushatse kuvuga yariyo ayariyo cyangwa si intambara uvuze yariyo ariko mbere yuko wenda nagusobanurira nagira ngo ubanze umbwire intambara ushatse kuvuga ni iyi mu madini no kuvuga hari ibintu ujye ubona ugasanga wenda amadini ameze nk'icyo nakita hari ikintu kitwa kurwanira abayoboke ese uzi ko amadini ajya arwanira abayoboke ibintu urabizi ariko Yesu ko yigeze avuga ngo abanjye ndabazi ubundi urarwanira abantu ufite ijuru uzabashyiramo okay good ariko nyine urabizi ko amadini arwanira abayoboke yes ndabyumva ntago ndabibona none ntandukanyiriza amadini abayoboke b'idini ntandukanyiriza abantu abizera n'abakiriya urumva muri iki gihe bisa nkaho byaba business by'amadini sibyo umuntu ashinga business akubaka inzu gutyo na gutyo akayita urusengero ugasanga wenda ahantu hagenewe bare urumva cyangwa se ahantu abantu bafatira agacupa noneho kumva abantu bahakodesheje bahashyize urusengero ibyo bintu mu by'ukuri byo wumva atari ikibazo nishwa mpamvu ngenyeka ko hari simbize kiriya ni ikimenyetso cy'uko amadini mu by'ukuri ashyira imbaraga nyinshi cyane mu gushaka amafaranga kuruta uko yashaka iyobokamana nonese ni gute niba koko amadini ari ay'ukuri simbize gusa niko mba mbibona ni gute idini nyakuri ishobora gufata kugira gutya rikagenda rikajya ahantu runaka rigahita rihashyira urusengero kandi n'ahantu banywera inzoga yego kandi ahantu banywe n'inzoga buriya ntabwo atandukana n'uburaya ntabwo atandukana n'ubusinzi ntabwo atandukanye n'ubusambanyi ibyo rero nkamwe muvuga ko mukorera imana mubibona gute cyangwa se mubitandukanye n'ubuzima gute ushatse kuvuga ko igifite agaciro ari ako kabari se nyine nanjye nsobanurira ese ni uburyo bwo kwegera abantu urabona urabona iyo ugiriwe umugisha ukabona mu mudugudu w'iwanyu haje mu rusengero n'umubare w'abasinzi uragabanuka n'umubare w'abasambanyi uragabanuka n'umubare w'abajura uragabanuka okay good nuvuga ngo niyo mpamvu mugira gutya mukavuga tereka tujye ahantu runaka mu kabari tuhashinga ntabwo ari akabari please ntabwo ari akabari ni uko nyine usanga ari ahantu nka jaride runaka iberamo akabari ugasanga uyu munsi hari icyo kunywa ibisembe n'ibidasembe ariko ugasanga ari n'urusengero mu nzu imwe njye ntabwo ndabibona uzabibona ntabwo ndabibona kuko ndamutse nabibonye nabivuga n'abanyarwanda nabibabwira ariko njye ntabyo ndabona gusa ndabyumva ariko rero nanjye sindabibona kabisa okay bibaho
Yego urusengero rwanyu rero reka ndashaka ko uyu munsi tuganira ku bana bo mu muhanda. Yego ndashaka ko tuganira ku ruhare rw'urusengero ku bana bo mu muhanda. Nibwe cyangwa se wenda ku bijyanye n'umuryango uretse kuba mwita ku miryango runaka cyangwa se mugakurikirana ubuzima bwanyu bwite mwebwe n'imiryango yanyu, abana bo mu muhanda bo mujya mubatekereza iki? Njyeweho mbatekerezaho cyane kubera ko nabayewe. Nabayewe ntekereza ko ari akantu nigeze nkubwiraho tugitangira gukorana ibintu by'ibiganiro cy'intumira bwa mbere. Njye nabayeho Marine, reka mbivuge gutyo kuko niyo mazina bajya batwitaga. Niyo mazina batwitaga ubu turi Marine, turi Mayibobo n'ibindi n'ibindi. So ariko njyewe mbatekerezaho cyane. Mbatekerezaho cyane. Hanyuma nyine urusengero rwanyu, urusengero rwanyu uruhare rugira kubana mu muhanda. Niba reka wenda tugaruke inyuma, wigeze ufungwa kubera ubuzima bwo mu muhanda? Bo njye ntago nafunzwe kubera ubuzima bwo mu muhanda. Ariko na urumva ukuntu bavuga gufungwa ukumva ko umuntu afunzwa akagenda akagororwa. Nyine hari ukuntu leta ijya ivuga ati tugiye gufata abana b'inzererezi. Wowe warigeze gufatwa muri abana b'inzererezi? Baramfashe ariko bandeba babona n'ubundi kumfunga ntacyo bimaze kwandikura. Dusangize impamvu yatumye wakurekura ni iyi. Wari umwana nta kantu k'ubuzererezi kari kakuriho. Nyine urumva uburyo naje i Kigali. Naje i Kigali nzanywe n'umuntu ambwira ko nzanye i Kigali mu kazi. Reka mbivuge gutyo ariko igihe cyari kitaragera cyo kubivuga. Hanyuma anta mu muhanda ani Remera muri gare. Maze kuni Remera muri gare arambwira ngo ningende Imana nibishaka tuzahura. Uwo muntu n'ubu sinamenye isura ye. Nubwo buryo rero naje gufatwamo mfatwamo mu nzererezi bansanze mu muhanda kuko ntari mfite aho kujya. Yes. Wamaze igihe kingana iki mu muhanda? Ukimara kugera mu muhanda urumva umuntu arakuzanye agutaye muri gare urahageze, muri rusange wamazemo igihe kingana iki mu muhanda? Mbo muri gare namazemo nako muri gare nahamazemo igihe. Sinahamazemo igihe ahubwo byabaye ngombwa mita ntangira kujya nshaka aho ngangika. Ahubwo nkajya njya mu masoko gushaka ibyo kurya. Tubwire rero ugeze mu muha umuntu arakuzanye akugeze mu yaragukuye mu ntara. Yarankuye mu majyepfo. Mu kahe karere? Mu karere ka Muhanga. Aha, agukuye Muhanga rero. Ariko ni Muhanga niho nabonye ari umujyi. Muhanga ni umujyi. Ni umujyi ariko urumva niwe wakugereje Kigali agahita haguta. Yego. Nubwo ari umujyi, njyewe nzi Kigali, numvaga i Kigali nkumva ni amahanga nyine, nkumva ni paradise irenze, nkumva ni ibintu biri. Ndamubwira ni njyewe nshaka akazi. Arambwira ati niba ari akazi uzaze mujyane i Kigali. I Kigali haba akazi rwose nta kibazo. Arangije arakuzana nta kujugunya. Hanyuma ngeje i Kigali rero yaranjugunye. Nuba kurengeze Nyabugogo arakuzana ageze i Remera. So yanzanye Nyabugogo, tugeze Nyabugogo, kwageze Nyabugogo nka mu masaha 12. Mfata akaboko anyambutsa feruje aranzamura ruguru ku nkunda amahoro. Hanyuma turazamuka ruguru mu mujyi aramanuka asa nk'umanuka harya hari ahantu haba ikiraro mo harya hasi. Haba ruhuru irimo icamo amazi menshi. Burimo burira. Aranjyana tugeze haku tugeze mwaho ngaho abanyereka ahantu tugiye kurara. Anyereka ahantu munsi ahantu habaga Marine nyinshi. Arambwira ati ahangaha ntabwo turi buze kuharara. Aranyambukana njyana hakurya ndamubaza se mu by'ukuri kuki ujyanye aha hantu bimeze bite. Arambwira ati rero ahantu ejo nzakujyana ntabwo uyu munsi twagerayo tube tuganditse ahangaha tuzagenda ejo. None se aba yari inzererezi cyangwa ari umuntu usanzwe? Mvuze ko atari inzererezi naba mbeye kuko so nabonaga ameze neza. Sinari kumukeka ko ari inzererezi. Ariko ibyo yankoreye byanyemeje ko ari inzererezi. Yari afite imodoka se cyangwa akuzanye na? Nta modoka, imodoka kandi. Mwaje niki se? Mwaje? Yaranegeye. Okay. Yaranegeye. Tubwire rero ugeze mu muhanda
wivurugusemo umaze wamaze mu gihe kingana cy'umuhanda namazemo imyaka ibiri yego tujya tubona hari n'abamara imyaka itanu urumva we wamaze mu imyaka mike ariko urumva ntabwo ari uhamenyereye byagutwaye igihe kirekire tujya tubona abantu benshi icyo nakita wenda abana bakunda kwita inzererezi bajya mu muhanda ugasanga wenda bahisemo kuvuga ati reka nshaka umuryango runaka unyiteho cyangwa se ugasanga ubwo wenda ibigo byari bigifata abana bikajya kubitaho wowe nta kigo kigeze kigufata ngo kijye kugukurikirana cyangwa yari yarambibye mo imbuto mbi yarambwiye ko iyo umuntu agiye gusaba akazi Kigali nta muntu umujyanye yari yambwiye ko Kigali baryana iri rambibye mo imbuto mbi rero numva ko Kigali baryana numva ko Kigali batajya barangira badatya baha abantu akazi numva ko Kigali mbese numvaga ko Kigali abantu bose baho baryana yari yarambibye mo imbuto yuko Kigali baryana atari ngombwa kujya gushaka akazi numva ko ubuzima bwanjye bugomba kuba mu muhanda ugiye mu muhanda rero umazemo igihe kirekire ukubisemo imyaka myinshi ibiri waje kuvamo gute rero naje kujya Kabuga aho bita kuri Restoration nago ndi kuyamamaza ariko hari urusengero bita Restoration Church tutarajya ku rusengero tubwire nyine mbere y'uko ujya kuri Restoration Church ndashaka kumenya uburyo wagiye umenyana n'abantu ende byo bakamana turaza kubyinjira nyuma nyuma naje kuganira n'umuntu yaje kuzaranganiriza mubwira amateka y'ubuzima bwanjye arambira ati wazaje ukikorera akazi ko mu rugo naho ganese mu rugo ko bambwiye ko abantu baryana bimeze bitengiye gusaba akazi bakandya ko numva ku Kigali barya abantu bimeze bite ndamusobanurira yumvisha amagambo y'ihumure aranganiriza anyumvisha ku Kigali bataryana so amaze kunyumvisha ku Kigali bataryana hanyuma aranjyana maze kunjyana mfata nk'umwana we arambwira ngo ngiye kuguha akazi wumve ko yampaye akazi akama akazi k'ibihumbi bitatu ku kwezi ibihumbi bitatu ni amafaranga make asenyaga ko ari kuguhindura ubuzima ibihumbi bitatu ku kwezi niyo yatangije kugira mve mu muhanda ntabwo ukubise ibihumbi bitatu bya buri kwezi yego wahamaze igihe kingana iki urugo rwagiyemo twamaranye umwaka n'amezi agera muri atandatu gutyo abazanye umugore mbona ubuzima bwanjye nabwo butangiye kubangamirwa bitewe n'umugore wiwe buriya iyo wabanye n'umuntu w'umusore hakazamo umugore kugira ngo urwo rugo uzarumenyere biragoranye tubwire rero ugeze muri Kigali azanye umugore ibintu bigenze gutyo na gutyo gutyo na gutyo ari no sa bawe gusa nyine hari icyo navuga ku buzima mu muryango cyangwa se iyo bavuze wenda imibereho cyangwa se guhembwa uko wafatwaga mu rugo rw'uwo muntu wagukoreshaga wabonaga bimeze gute ntabwo yigeze amfata nabi ahubwo bitewe n'uko hari yampembaga makeya yanshyizemo ibyiringiro byo kugira ngo ajye yambikira ngo azangirire umumaro ariko igitangaje muri iyo myaka muri uwo mwaka n'amezi atandatu nahabaye nta n'igiceri nahakuye ibaze pole sana kabisa tubwire rero hanyuma wenda ku bijyanye na arona sabare gusa wenda tubwira ku bijyanye n'ukuntu byabaga bimeze iyo hari ibintu bijya biba urumva mwari abahungu mubana mu nzu imwe abahungu b'i Kigali bakunda gukora icyo nakita imibonano mpuzabitsina iyo baba muri geto ibintu bya geto bituma abahungu benshi bumva bari free bemerewe gukora ibyo bashatse rimwe na rimwe ugasanga nyine banishoye mu bintu byitwa ubusambanyi cyangwa se imibonano mpuzabitsina bakagura indaya bakagura ibiki n'ibiki wowe byabaga bimeze gute tubwire simeho ibyo bintu ntabyo nigeze mubonaho ntabyo nigeze mubonaho pe nta nubwo yigeze ubona agura oya ntabyo nigeze mubonaho cyane ko twabanye yaratandukanye n'umugore ahubwo afite umwana we w'umuhungu w'imyaka nk'itatu gutyo ine mama wiwe yaramutaye yego hanyuma bitewe n'uburyo yari yabanye n'umugore wiwe
n'uburyo batandukanyemo yaramubabaje yari yarazinutse ikintu cyitwa igitsina gore. Muri uwo mwaka rero n'amezi atandatu twamaranye nibwo yaje kubyinjiramo abyinjiramo urumva atangira kongera kwisanga muri mudu muri manje. Yes, yari yarazinutswe igitsina gore. Yes, iyo uvuze ngo umuntu yari yarazinutswe igitsina gore ubushatse kuvuga iki? Ubushatse kuba ko yazinutswe imibonano mpuzabitsina hagati ye n'umukobwa n'umwe. Yes, kubera ko urumva umugore batandukanye nabi batandukana kandi amubabaje ku rwego rukomeye kuko yamusanganye na n'undi mugabo mu rugo rwiwe. Ebana bamuhindura inzererezi mu rugo rwe tu. Bamuhindura inzererezi mu rugo rwe bituma rero avuga ati iby'abagore reka mbe mbiretse. Okay, good. Reka none nkwaze ikibazo. Urumva mwabanaga muri abahungu yari yarazinutswe igitsina gore. Urumva nk'umuhungu mugenzi wawe mwabanaga. Yego. Ntabwo yigeze agerageza gushaka kugusambanya. Hari ibintu byitwa ubutinganyi ngira ngo urabizi. Yego. Impamvu tubiganiraho nuko abantu benshi badakunda kubyibandaho cyane, ariko nyine hari ibintu byitwa ubutinganyi, ugasanga wenda nk'umwana w'umuhungu abana n'undi muhungu, noneho mwaba muryamye ugashiduka yakurongoye mu kibuno cyangwa se muri rusange yagusabye ko muryamana, ntabwo yaba yaragerageje kugusambanya. Simewe uwo muntu rwose pe ashobora no kuba wenda ndeba ambona ku mbuga nkoranyambaga kuko ntekereza ko nawe Imana yamuhinduriye amateka, ubuzima bwe bwahindutse bwiza cyane. So ntabwo yigeze abitekereza, ahubwo yamfataga nka murumuna we. Yamfataga nka murumuna we akangira inama ariko ntabwo ibyo yigeze abijyamo. Muri ubwo buzima bwose rero bwo mu muhanda mu ntara, nta muntu n'umwe waba warigeze, urumva wari ukiri umwana mutoya ufite itoto ibintu nk'ibyo, nta muntu n'umwe nibura waba warigerageze waragerageje kuba yashaka kuba yagusambanya cyangwa se nk'umugabo wenda kuba yagize, urumva igihe cyose wanyuze muri gereza ibintu nk'ibyo, nta muntu n'umwe yigeze ko agerageza kuba yakwifuza ngo musambane cyangwa se agusambanye. Sino icyo gihe ahubwo ubu nibwo mfite itoto. Ubu nibwo mfite itoto. Icyo gihe nari narashaje ndi mutoya. Icyo gihe nta n'uwo ari kunyifuza. N'umunsi wagiye muri gereza nta n'umuntu muri gereza, aho barabimbwiye cyane. Nta tubyire rero barabimbwiye, hari uwabimbwiye rwose arambwira ati wowe yarabanje araneka ati ngwino mbwira ikintu ufungiwe. Ariko ntaramubwira arambwira ati wowe nitugera imageragere uzambera umugore. Ibaza ukuntu nzaba umugore ndi umuntu w'umuhungu, kumva ni ibintu bigoye cyane. Hanyuma ambaza ikintu mfungiwe, ndamubwira ni njyewe bamfashe mu mukwabo mu nzererezi, ntabwo nta cyaha nakoze. Agiye kumbwira arambwira ngo po kwamva imbere ngo nari nzi yuko tuza nibura nawe wishe umuntu nkanjye cyangwa wateye umuntu icyuma tuzajyana imageragere, none ngo uri inzererezi kwa pepe ntabwo byakunda. Urumva barakubenze. Yego, ariko ngira ngo urabizi ko ibintu by'ubutinganyi byeze. Bibaho kuko bibaho, hari uwabimbwiye, urumva nanjye mfite ubuhamya kuko hari uwabimbwiye. Bibaho. Akimara kukubwira ko yifuza kumubera umugore, yego, akimara kukubwira ko yifuza kumubera umugore, wowe wabyakiriye ute? Naratokesheje. Naratokesheje cyane, nubwo nari narakizwa neza ariko namubwiye reka ibyo bintu ntabwo ngewe mbizi, ntabwo bibaho, reka ntabwo wakumenye. Urumva muri gereza haba hari ubuzima buteye ubwoba, busharira nk'umuravumba. Gusa nyine uko biri kose ibintu byo muri gereza ntabwo bimeze neza, ntabwo wakumenyeraga icyo kurya n'icyo kunywa ku buryo kuko yari umukire. Yari yafunzwe ari umukire, afite ibintu yagiye azira yarigitishije. Urumva ntabwo yaryaga impungure, ntabwo yaryaga impungure kandi ibyo yaryaga nanjye nabonaga bimpaho. Yatangiye abima ariko ntaramenya misiyo yiwe. Aho rero amenyeye yuko tutazajyana imageragere nibwo yagiye abigabanya nanjye arandeka. Ni ukuvuga ngo yifuzaga ko yari ari kugutegura nyine kugira ngo ukomeze ugire ubuzima buzira umuze igihe nikigera azakugira umugore. Muri iyi minsi rero ntabwo iyo tuganiye ku butinganyi cyangwa se ku bantu baryamana bahuje ibitsina mu rusengero, yego, mu nsengero, mwebwe muhangana nabyo gute? Wenda tuse n'abinjira mu rusengero gato.
umbabarire ntabwo ndibuze kubyinjiramo cyane ntabwo ndibuze sifite uburenganzira mufite uburenganzira rwose yes mfite uburenganzira ntabwo ndibuze kubyinjiramo cyane ariko ntabwo twebwe kubera ko bibiri iravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana biki b'Imana rero niba turi abana b'Imana icyatumye Imana irimbura Sodomu na Gomora nuko bari barigometse ku Mana bazana ibintu by'ubutinganyi harananditswe ngo bazabonisha nabakoresha imibiri yabo kitagenewe none yego aha none ndibaza nti niba koko bazabonisha nabakoresha imibiri yabo kitagenewe uzi neza ko hari abantu bavuka bafite icyo nakita ibitsina cyangwa se bavutse nkunda kugana kuri iki kintu nibyo koko bazabonisha nabakoresha imibiri yabo kitagenewe ariko nk'umuntu wavutse akisanga gutyo akumva rumoneze cyangwa se imimerere ye n'umukobwa kandi ari umuhungu cyangwa se akumva imimerere ye n'umuhungu cyangwa kandi ari umukobwa ese abo bantu bo ntago ari abana b'Imana n'abanyabyaha n'abasatani n'abandi umusumwe Imana ijya kurimbura Sodomu na Gomora umuhanuzi w'Imana yaravuze ndumva ari hari Sodomu na Gomora niba nibuka ariko ndumva sinzi igihugu ari kurimbura hanyuma umuhanuzi w'Imana umwe aravuga ati ese mana habonetse abantu runaka iki gihugu wakireka mana iramubwira ngo habonetsemo n'umwe nakireka uwo muntu arabura abuze rero biba ngombwa ko Imana ihanagura ikuraho yego ndabyumva pe ibyo uri kuvuga bifite injyana ariko still ndacyafite ikibazo abantu bavutse bakisanga uko nguko akisanga ari umukobwa akisanga ari umuhungu ese mu byukuri uwo muntu nawe ni ukuvuga hari abakobwa bavuka ukabona n'abakobwa sibyo ariko muri b'imbere ari abahungu abo bantu nabo bazarimbwa cyangwa se uwo ni ubumuga aha uwo ni ubumuga urakoze cyane niba ari ubumuga rero agomba kugendana ubumuga bwe akabukiranukamo ntiyishore mu bidafite umumaro okay ariko nawe urabizi ko abakeneye gushimisha umubiri yego agashimisha umubiri atingana akora imibonano mpuzabitsina icyo gihe ntago abatingana none niba ntago nasobanukiwe umbwiye uvutse uri umuhungu ariko muri wo umukobwa gose uri umuhungu nyine kandi ufite imisembero y'abakobwa bimva nk'abakobwa ibyo ni ibyo ngibyo ugomba kumenya ko ari ubumuga ubana nabwo mu rusengero rwanyu rero mu nsengero zanyu bo abo bantu mubafata gute iyo baramutse bahari se mujya mubabona ntaba njye mbona njyewe okay reka twigarukire noneho mu muhanda wenda uwo muntu arakwifuje ashatse ko muryamana uje kurekurwa waje kurekurwa ryari namazemo igihe gitoya reka duse n'abahindura topic tugane none uburyo wasubiye mu muryango ugeze ikabuga igihe kirageze barakurekuye bari ngombwa kugaruka mu muryango yego naje kugaruka aho ngarukiye urumva umwana wo mu muhanda nubwo avuye muri gereza nta handi ari butahire ni mu muhanda so naje guhura rero n'umuntu muganiriza ibyanjye arembye ukuntu nabaye n'iki arambwira ati wewe ngwino kiye gushaka akazi gushaka akazi ndamubwira oya Kigali wapi ntago bashaka akazi wapi iyo ni tekinike yo kugira ngo muzanjye arambwira oya ngwino nubwo buryo rero navuye mu muhanda aho nongeye kwinjira mu urwo rugo ukimara kuva mu urwo rugo rero akimara kuzana uwo mugore wowe wahise ujya hehe tubwire wahise ujya he nduvamo naruvuyemo njya noneho mu ifamu wahise ujya mu ifamu kuba umushumba niyo ngo wavuye mu muhanda ujya kuba umushumba navuye mu muhanda njya gukora akazi ko mu rugo mvuye mu kazi ko mu rugo njya mu nka wumve ngo ariko hagati aho ubundi akazi ingo nabayemo muri Kigali ni ingo 27 ingo 27 ni iki mu by'ukuri urumva wazengurutse mu ngo nyinshi yes. kandi abantu bose ntacyo mwapfanaga ni iki mu by'ukuri waba warungukiye muri izo ngo zose wagiye uzenguruka nta n'iki kimwe ntacyo cyakora icyo nungutse kuba mu bantu nungutse kumva ko ubuzima bwo mu muhanda buhinduka yani icyo nungutse
tugire rero wenda uvuye mu muhanda uzengutse mu ngoma 20 ngahe izo ngo zose ubirangiye none winjiye mu ifamu sibyo yes aha mu ifamu warushinzwe mu cyanga se umukuragira inka mu ifamu rero ninjiye mu ifamu nshinzwe kwahira ubwatsi nka na busya kwa dufite imashini narishinzwe kwahirira izo nka nka na sya ubwatsi nka na kamizo ifamu wakoragamo yari yahe yari ya Rugende yego anyway icyo gerero ntago waba waragire waragira amahirwe kuba wakiga umwuga runaka kugira ngo nibura ugire ikintu bimenyerezamo oya Cyasimo rwose ari niba naravukanye umwaka sinzi ukuntu nabivuga ubuzima bwanjye bwose uko bwagiye bu nta mwuga nigeze ni mfata ukwiga umwuga wenda ngo nibura ngo uyu mwuga uzantunga mu gihe runaka usibye Yesu uvura umwaku akavuga ngo mwana wanjye kubera icyo nakugambiriyeho kubera icyo nkubitsemo nzakugirira neza umwaku usubaho umwaku ese ubwo urumva aho hantu nazengurutse hose bitaba umwaku kubera ko situmye nanjye ngira amarangamutima ariko pole sana turakwihanganishije rwose ariko nibura ntabwo wagize ugira amahirwe yo kwiga iyo ugira amahirwe rero y'icyo gihe ukabona nda nk'umuntu guha cyangwa se ikintu cyitwa professional cyangwa se akantu wiga ku buryo nawe kazagutunga wari kukiga sana nari kwiga kuko ndabyibuka nyiri mu kazi ko mu rugo nyiri mu kazi ko mu rugo nakoreye umuntu w'umusore yarafite ibintu by'ama studio y'imiziki yakoraga imiziki arambwira ati ko numva nshaka kukuzamura nka gwa studio runaka ukajya uyiyobora ukajya ukorera abantu muziki hanyuma arambwira ati ndashaka kujya kwiga ibintu by'imiziki noneho natekereza ukuntu ntazi gusoma no kwandika ndavuga ya ntago byakunda navuga njyewe sinigeze niga sinigeze mfata umwanya wo kwiga icyakora naje kumenya gusoma nyuma no kwa n'ibintu byo kwandika nyuma ariko icyo gihe ntago urumva ni amahirwe narasigo turacyari kugana wenda turaza kubigarukaho ngo kumenya no gusoma kumenya kwandika no gusoma ariko komeza utubwire kubyanya n'umwako ushingira ku cyo uvuga ku buzima bwa umwako ese mu by'ukuri nkawe usenga wemera ko umwako ubaho ntekereza ko erega satani se ntiwemera ko akora satani arakora erega satani afite imbaraga kandi icyo gihe nari naramumenya neza ariko we yari azi icyo nzaba cyo n'ubundi buriya ariko satani amenya ibyo tuzaba byo ni nayo mpamvu aturwanya kenshi yes ati nagize umwaku ubuzima bwanjye bwari umwaku gusa umuryango wawe noneho iki gihe cyose mu izo ngo zose wagiye uzengurukaho mu mujyi wa Kigali ntabwo waba waragize amahirwe yo kuba wahamagara mu muryango wawe ngo bakubaze uko umerewe oya kuko namaze imyaka itandatu barambuze bagira ngo nawe napfuye wowe ntabwo wigeraga ushaka kubahamagara cyangwa oya nta nubwo nigeze ntekereza na telefone nayo narinzi nta nubwo nari no kwitekereza sinumvaga ko inabaho yes ntabwo wumva ufite ubushake cyangwa se umutima urukumbuzi imba mutima byo gukumbura abana mwakuranye ababyeyi mama na papa we niba bari bakiri icyo gihe cyangwa n'umunsi baracyariho oya hariho mama wanjye niba uriho icyo gihe igihe ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kurerwa na data ngo umuhabwe impanuro nk'umwana ufite papa wiwe yes ati ubuzima bwanjye bwari umwaku gusa yego uyu munsi rero uyu munsi se mu by'ukuri wa mwaka uracyahari cyangwa biracyari uyu munsi Yesu yishe umwaku uyu munsi Yesu yishe umwaku atarawishe ntabwo waza kundeba ngo dukorane ikiganiro sinyo Yesu yishe umwaku urabona ko ibintu byahindutse nsigaye nzi no kwambara rinete bikambera ibintu byarahindutse that's good hari abana bo mu muhanda benshi bari gukwirakwira bari kuri moteri bari gufata ibyo kurya n'ibyo kunywa hari ababigizemo uruhare kujya ku muhanda badafite icyo babuze mu miryango yabo hari byatewe n'ababyeyi ariko nanone hari abana noneho bafite badafite shinge na ruguru adafite epfo na ruguru bamaze kugera ku muhanda yego abo ngabo rero ubavugaho iki cyangwa se mu by'ukuri ubateganyiriza iki usibye ko njyewe mba nta bushobozi
nta gushoboza aka kanya mfite mbaye ndi umwe muri iki gihugu bafite ubushobozi nakusanya aba bana baba mu muhanda nkabashakira imyuga nkabakura mu muhanda yego kanabasubiza mu muryango good ikindi nakubaza rero kubijyanye n'ubuzima bwawe bwo mu muhanda sinzi uburyo nabivugamo ariko urumva wabayeho gutyo ntiwagira ikintu biga kigutunga muri iminsi ni iki kigutunze wize iki cyangwa se na nubwo yabunarebonye urugero ushobora kuba uri umubumbyi ushobora kuba uri umworozi w'inzuki ushobora kuba uri umubaji warabyize mu buryo bwa traditionnelle cyangwa se n'ubundi buryo muri iminsi bimeze gute ubu nunzwe n'umunwa wanjye iyo uvuze umunwa ushatse kuvuga iki urabona erega nawe ubwawe kugira ngo dukorane ikiganiro none se uzi ko nta kintu uri bumeni wakwirwa kundeba ya ibyo uvuze ni ukuri yego ariko nyine wenda ese wenda nk'uyu munsi ugira amahirwe yego yo kuba wasubira ku ishuri urumva uri umuntu w'umupapa cyangwa ndi kwibeshya ntabwo uri umupapa we komeza umbwire singombwa ntabwo ari ngombwa ntabwo abantu bajya bakunda ngo mbabare ko niba nkurikije uko mubona bigaragara ko ushobora kwenda ufite urubyaro cyangwa se uri umuntu w'umusore none wasebare ariko wenda uraza kubibwira abantu ufite umwana ufite umugore cyangwa uracyari single oya yafite umuryango ufite umuryango urakoze cyane gukomeza ku muryango none ufite umuryango hari ibintu tujya tubona nk'uko nguko utagira amahirwe yo kuba wagira ahantu ukandagira mu burezi cyangwa se ngo ugire ubundi muntu kwibuka kugira ngo aguhe icyo nakita ubumenyi iyi minsi muri iki gihe turimo uramutse ugira ubuntu bwo kuba wakiga ikintu runaka wumva wakiga iki ubungubu ibintu najyamo nkiga bikanjyamo ni ibintu by'imiziki nibyo najyamo cyane kijyanye n'umuziki nibyo biri mu mutwe wanjye aha uvuze ko wajya mu muziki urumva umuziki biba bisaba kwandika kumenya indimi kubera icyo uhisemo ko wajya mu muziki kuruta uko wahitamo ko wajya primaire cyangwa secondaire ubu ni ukuvuga ngo nk'umuntu ashaka kukubwira ati tujye muri primaire umuntu ashaka kukubwira ati namaze kukubonera ikigo muri primaire nko mu wa gatandatu ntabwo wajyayo ntabwo najyayo erega sino ubu nakiga icyongereza bigakunda nakiga igifaransa bigakunda nakiga igiswahili bigakunda no kwandika nabishobora ariko ntabwo ari ngombwa kugira ngo njye mu wa mbere kuki pe kuki wumva ko kuba umuntu w'umugabo yajya mu ishuri ari ikibazo cy'ingozi oya ntabwo ari ikibazo ntabwo ari ikibazo urumva imyaka mfite no kujya muri primaire ntabwo kwiga ari imyaka ntabwo byahura njyewe nakiga umuziki nkawushyira mu mutwe wanjye utazi gusoma no kwandika nabimenya ntabwo apfa kumenya ntabwo urabona umuntu uvuga icyongereza kurusha umuntu wakize aba yarakize reka aba yarakize turabafite hanyuma urubyiruko mwakabyirukira ahera heza mwe mu rw'imisozi igihumbi muri iyi minsi virusi yugarije u Rwanda nagukozeho rubyiruko mwakabyirukira ahera heza mwe mu rw'imisozi igihumbi virusi itera sida ntaho yagiye ikomeje gufata indi ntera none rero rubyiruko mwakabyirukira ahera heza mwe nimukanguke mugire ubudahemuka kwifata ndetse no kuba inyangamugayo icyakoze nibiramuka byanze muzahisemo gukoresha agakingirizo inshuti y'ubuzima yego impamvu tuvuze agakingirizo ni ukugira ngo dukangurire abantu twibutse ko virusi itera sida ntaho yagiye mu mashuri abaderegiteri barashuka abana mu nsengero abapasiteri barashuka abakorari mu kazi abakozi barashuka abakoreshwa bakabashora mu ngeso z'ubusambanyi noneho bakagenda bashuka abana turabona abakecuru turabona urubyiruko turabona abantu benshi turabona abantu benshi bagenda bashuka abana yego hari ikiri kukubangamira mu kiganiro kugira ngo tubanze gukuyeho kamera gato mbanze yego tubwire rero wenda rona sabore gusa nyine icyo nita wenda gusubira mu muryango wenda reka duse n'abahindura topic tugane noneho uburyo wasubiye mu muryango ugeze ikabuga igihe kirageze barakurekuye bibaye ngombwa kugaruka mu muryango yego naje kugaruka aho ngarukiye
urumva umwana wo mu muhanda nubwo avuye muri gereza nta handi ari butahire ni mu muhanda so naje guhura rero n'umuntu muganiriza ibyanjye arembye ukuntu nabaye n'iki arambwira ati wewe ngwino ngiye gushaka akazi ushaka akazi ndamubwira oya Kigali wapi ntago bashaka akazi wapi iyo ni tekinike yo kugira ngo muzanike arambwira oya ngwino nubwo buryo rero navuye mu muhanda aho nyongeye kwinjira muri urwo rugo ukimara kuva muri urwo rugo rakimara kuzana uwo mugore wowe wahise ujya hehe tubwire wahise ujya he nduvamo naruvuyemo njya noneho mu ifamu eh wahise ujya mu ifamu kuba umushumba nduvuga ngo wavuye mu muhanda ujya kuba umushumba navuye mu muhanda njya gukora akazi ko mu rugo mvuye mu kazi ko mu rugo njya mu nka wumve ngo ariko hagati aho ubundi akazi ingo nabayemo muri Kigali ni ingo 27 ingo 27 ni iki mu by'ukuri urumva wazengurutse mu ngo nyinshi kandi abantu bose ntacyo mwapfanaga ni iki mu by'ukuri waba warungukiye muri izo ngo zose wagiye uzenguruka nta n'iki kimwe ntacyo cyakora icyo nungutse kuba mu bantu nungutse kumva ko ubuzima bwo mu muhanda buhinduka nicyo nungutse tubwire rero wenda uvuye mu muhanda uzengurutse mu ngo 27 izo ngo zose birangiye noneho winjiye mu ifamu si byo yes mu ifamu wari ushinzwe mu cyangwa se mu kuragira inka mu ifamu rero ninjiye mu ifamu nshinzwe kwahira ubwatsi nkanabusya twari dufite imashini nari nshinzwe kwahirira izo nka nkanasya ubwatsi nkanakama izo nka ifamu wakoragamo yari iyahe yari Rugende yego anyway icyo gihe rero ntabwo waba waragira amahirwe yo kuba wakiga umwuga runaka kugira ngo nibura ugire ikintu wimenyerezamo oya sinoho rwose ahari niba naravukanye umwaka sinzi ukuntu nabivuga ubuzima bwanjye bwose uko bwagiye buba nta mwuga nigeze nimfata wo kwiga umwuga wenda ngo nibura ngo uyu mwuga uzantunga mu gihe runaka usibye Yesu uvura umwaku akavuga ngo mwana wanjye kubera icyo nakugambiriyeho kubera icyo nkubitsemo nzakugirira neza umwaku usubaho umwaku ese ubwo urumva aho hantu nazengurutse hose butaba umwaka uko biri kose tumye nanjye ngira amarangamutima ariko pole sana turakwihanganishije rwose ariko nibura ntabwo wagize ugira amahirwe yo kwiga iyo ugira amahirwe rero y'icyo gihe ukabona wenda nk'umuntu uguha cyangwa se ikintu cyitwa professional cyangwa se akantu wiga ku buryo nawe kazagutunga wari kukiga sana nari kwiga kuko ndabyibuka nyiri mu kazi ko mu rugo nakoreye umuntu w'umusore yarafite ibintu by'ama studio y'imiziki yakoraga imiziki arambwira ati ko numva nshaka kukuzamura nkaguha studio runaka ukajya uyiyobora ukajya ukorera abantu umuziki hanyuma arambwira ati ndashaka kujya kwiga ibintu by'imiziki noneho natekereza ukuntu ntazi gusoma no kwandika ndavuga ya ntabwo byakunda nubwo njyewe sinigeze niga sinigeze mfata umwanya wo kwiga icyakora naje kumenya gusoma nyuma n'ibintu byo kwandika nyuma ariko icyo gihe ntabwo urumva ni amahirwe narasize turacyari kugana wenda turaza kubigarukaho ngo kumenya no gusoma kumenya kwandika no gusoma ariko komeza utubwire ku bijyanye n'umwako ushingira ku cyo uvuga ko ubuzima bwari umwako ese mu by'ukuri nkawe usenga wemera ko umwaka ubaho ntekereza ko erega satani se ntiwemera ko akora satani arakora erega satani afite imbaraga kandi icyo gihe nari naramumenya neza ariko we yari azi icyo nzaba cyo n'ubundi buriya erega satani amenya ibyo tuzaba byo ni nayo mpamvu aturwanya kenshi yesi ati nagize umwaka ubuzima bwanjye bwari umwaka gusa umuryango wawe noneho iki gihe cyose mu izo ngo zose wagiye uzengurukaho mu mujyi wa Kigali ntabwo waba waragize amahirwe yo kuba wahamagara mu muryango wawe ngo bakoze uko umerewe oya kuko namaze imyaka
namaze imyaka 6 barambuze bagira ngo none napfuye. Wowe ntago wigeraga ushaka kubahamagara cyangwa oya. Ntanubwo nigeze ntekereza na telefone nayo nari inzi ntanubwo nari no kwitekereza. Sinumvaga ko inabaho. Yes. Ntago wumva gufite ubushake cyangwa se umutima urukumbuzi imba mutima byo gukumbura abana mwakuranye ababyeyi mama na papa we niba bari bakiri icyo gihe cyangwa na n'umunsi baracyariho oya hariho mama wanjye ni uriho icyo gihe gihe ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kurerwa na data ngo mpabwe impanuro nk'umwana ufite papa wiwe. Yes. Ati ubuzima bwanjye bwari umwaka ugusa yego uyu munsi rero uyu munsi se mu by'ukuri wa mwakura cyahari cyangwa biracyari uyu munsi Yesu yishe umwaku. Uyu munsi Yesu yishe umwaku atarawishe ntabwo waza kundeba ngo dukorane ikiganiro sinyo. Yesu yishe umwaku urabona ko ibintu byahindutse nsigaye nzi no kwambara nkaberwa nsigaye nzi no kwambara rinete bikambera ibintu byarahindutse. That's good. Hari abana bo mu muhanda benshi bari gukwirakwira bari kubimoteri bari gufata ibyo kurya n'ibyo kunywa. Hari ababigizemo uruhare kujya ku muhanda badafite icyo babuze mu miryango yabo, hari byatewe n'ababyeyi, ariko nanone hari abana noneho bafite badafite shinge na ruguru, adafite epfo na ruguru, bamaze kugera ku muhanda. Yego, abo ngabo rero ubavugaho iki cyangwa se mu by'ukuri ubateganyiriza iki? Usibye ko njyewe mba nta bushobozi aka kanya mfite. Mbaye ndi umwe muri iki gihugu bafite ubushobozi nakusanya aba bana baba mu muhanda nkabashakira imyuga nkabakura mu muhanda yego kanabasubiza mu muryango. Yeah. Good. Ikindi nakubaza rero kubijyanye n'ubuzima bwawe bwo mu muhanda sinzi uburyo nabivugamo ariko urumva wabayeho gutyo ntiwagira ikintu wiga kigutunga muri iyi minsi ni iki kigutunze wize iki cyangwa se n'ubuhe bunararibonye urugero ushobora kuba uri umubumbyi ushobora kuba uri umworozi w'inzuki ushobora kuba uri umubaji warabyize mu buryo bwa taradisiyoneri cyangwa se n'ubundi buryo muri iyi minsi bimeze gute ubu ntunzwe n'umunwa wanjye. Iyo uvuze umunwa ushatse kuvuga iki urabona erega nawe ubwawe kugira ngo dukorane ikiganiro none se uzi ko nta kintu uri bumeni wakwirwa kundeba. Ya, ibyo uvuze ni ukuri. Yego. Ariko nyine wenda nk'uyu munsi ugira amahirwe yego yo kuba wasubira ku ishuri urumva uri umuntu w'umupapa cyangwa ndi kwibeshya ntabwo uri umupapa we komeza umbwire singombwa ntabwo ari ngombwa ntabwo abenshi bajya bakunda ngo mbabare ko niba nkurikije uko mubona bigaragara ko ushobora kwenda ufite urubyaro cyangwa se uri umuntu w'umusore noneho wasaye abare ariko wenda uraza kubibwira abantu ufite umwana ufite umugore cyangwa uracyari single? Oya. Yafite umuryango. Ufite umuryango. Urakoze cyane gukomeza ku muryango. None ufite umuryango hari ibintu tujya tubona nk'uko utagira amahirwe yo kuba wagira ahantu ukandagira mu burezi cyangwa se ngo ugira ubundi muntu kwibuka kugira ngo aguhe icyo nakita ubumenyi. Iyi minsi muri iki gihe turimo uramutse ugira ubuntu bwo kuba wakiga ikintu runaka wumva wakiga iki ubu ngubu? Ibintu najyamo nkiga bikanjyamo ni ibintu by'imiziki, nibyo najyamo cyane. Kijyanye n'umuziki nibyo biri mu mutwe wanjye. Aha, uvuze ko wajya mu muziki. Urumva umuziki biba bisaba kwandika, kumenya indimi, kubera icyo uhisemo ko wajya mu muziki kuruta uko wahitamo ko wajya primaire cyangwa secondaire. Oya. Ubu ni ukuvuga ngo nk'umuntu ashaka kukubwira ati tujye muri primaire, umuntu ashaka kukubwira ati namaze kukubonera ikigo muri primaire nko mu wa gatandatu ntabwo wajyayo? Ntabwo najyayo. Erega sino ubu nakiga icyongereza bigakunda, nakiga igifaransa bigakunda, nakiga igiswahili bigakunda no kwandika nabishobora. Ariko ntabwo ari ngombwa kugira ngo njye mu wa mbere. Kuki wumva ko kuba umuntu w'umugabo yajya mu ishuri ari ikibazo? Ari ikibazo cy'ingoro? Oya, ntabwo ari ikibazo. Ntabwo ari ikibazo. Urumva imyaka mfite no kujya muri primaire ntabwo kwiga ari imyaka, ntabwo byahura. Njyewe nakiga umuziki nkawushyira mu mutwe wanjye. Utazi gusoma no kwandika? Nabimenya.
Ntabwo apa kwemera. Ntabwo urabona umuntu uvuga icyongereza kurusha umuntu wakize. Aba yarakize. Reka. Aba yarakize. Turabafite. Ubu nta nyuma rubyiruko mwakabyirukira hera heza mwe mu rw'imisozi igihumbi. Muri iyi minsi virusi yugarije urwanda. Nagukozeho. Rubyiruko mwakabyirukira hera heza mwe mu rw'imisozi igihumbi. Virusi itera SIDA ntaho yagiye ikomeje gufata indi ntera. None rero rubyiruko mwakabyirukira hera heza mwe. Nimukanguke mugira ubudahemuka kwifata ndetse no kubinyangamugayo. Icyakoze nibiramuka byanze muzahizamo gukoresha agakingizo inshuti y'ubuzima. Yego. Impamvu tubuze agakingirizo ni ukugira ngo dukangurire abantu twibutse ko virusi itera SIDA ntaho yagiye mu mashuri, abaderegiteri barashuka abana mu nsengero, abapasiteri barashuka abakorari mu kazi, abakozi barashuka abakoreshwa bakabashora mu ngeso z'ubusambanyi, noneho bakagenda bashuka abana. Turabona abakecuru, turabona urubyiruko, turabona abantu benshi turabona abantu benshi bagenda bashuka abana. Yego, hari ikiri kukubangamira mu kiganiro kugira ngo tubanze kamera gato mbanze. Twaganiye ku bintu byinshi, tuganira ku buzima, wenda tugana no kuri ibyo ngibyo, ariko ngira ngo still ugasanga nyine abantu bakuru niba ari kugira ingeso cyangwa se nibyo nakubwira ko iyo umuntu atwaye inda ahita ava mu rusengero. Yego, urabizi? Sorry, nanjye ngo ahita ava mu rusengero ntibeye, ahita ava mu ishuri, mu ishuri bahita bamwirukana. Ye, urumva atari ikibazo? Ari umwana w'umukobwa kandi ugasanga inda yitewe n'umukozi w'Imana, ni umuririmbyi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza, ni pasiteri buri cyumweru uhagaze imbere y'imbaga ari gusenga, ni umwarimu. So niyo mpamvu rero tubwira urubyiruko ati rubyiruko mwakabyirukira heza rimwe ni umugenzi uko nguko. Yego, wenda twaganiye ku bintu byinshi, twaganiye ku buzima bwawe bwo mu muhanda, tuganira ku biki n'ibiki. Yego, yes. Hanyuma rero wenda twigarukire ku buzima bwo mu muhanda, wenda uburyo winjiye mu iyobokamana ako kacemo, ibyo byo twabivuyeho, twagiye ku bijyanye n'agakingirizo n'ibiki byose n'uburyo abantu batirinda virusi itera SIDA. Uburyo rero winjiye mu iyobokamana nyuma yo kuzenguruka mu izo ngo zose, ibiki n'ibiki, urangira nyine winjiye mu iyobokamana. Naje kuza mu ifamu. Famu nyibamo, nyigiriramo amateka akomeye. Ninjira mu kunywa ibiyobyabwenge, urumogi, kanyanga, inzoga z'amoko atandukanye. So nza kuzabivamo mu izo famu nsa nk'usubira, n'ubundi nsa nk'usubira mu nka, ariko umuntu ankura mu iyo famu ahaguze inka, aravuga ati ko mbonye uzi kwita ku nka, waje nkaguha akazi mu rugo iwanjye ukajya kwita kuri iyi nka. Twaje kujyana turagenda, ni Kabuga hariya mu Gahoromani. Ndanamushimira kuko yambereye ikiraro cyo gukizwa. Mpageze najyaga mpaca mvuye kwahira, numva umuziki urwo rusengero, ndavugana ariko reka njye kwibyinira. No ninjiyemo ntafite gahunda yo gukizwa, kuko ninjiyemo ngiye kubyina umuziki, kuko nakundaga kubyina umuziki. Nakundaga umuziki, na n'ubu nkunda umuziki. Umuziki wabaye umuziki muri njyewe. Naho nafatiwe. Yego, winjira mu iyobokamana. Hanyuma umubatizo? Umubatizo naje ku niyo myaka yose itandatu namaze muri Kigali. Wacu barambuze, naje kuzahura n'umuvandimwe ku mwaka wa karindwi. Amenya ko ndiho abibwira iwacu, nza kuzajya iwacu kuko nabonaga ubuzima n'ubundi bwaranze. Ndataha njya iwacu. Naje kubatirizwa iwacu rero. Okay, good. Hanyuma rero ikindi kibazo nakubaza, ni iki cyatumye udasaba amahirwe yo kujya iwawa? Urumva abantu benshi bajya gukorera ba kuki uta urumva aronasabarezi kuki utigeze ugerageza gukora ibishoboka byose ngo urebe ko wasoma umuntu akugeza iwawa? Sino umuntu akubwiye ngo agiye gufunga, nubwo yakubwira ko aho azagufungira uzajya unywa amata, ukanywa nido, ukajya urya inyama za buri munsi, ntabwo wakemera gufunga. Yaho ariko ntabwo ari gereza. Njyewe erega nkubwire, iwo batwumva ko ni ikigo kijyamo inzererezi, kijyamo abana badafite aho bajya, kibananiranye. Sibyo, njyewe rero sinananiranye, ahubwo n'ubuzima bwari bwarananiye, njyewe bwarabaye bubi. Hanyuma rero nk'ubu ugize amahirwe ukavuga tugino tukujyana iwawe,
Ese wanjyana ngo ngiye kumara iki? Ngiye kwiga umwuga. Bawunyigishirije mu gihugu hanose. Kuvuga ubutumwa. Kire cyakora kireka ngiye kubwiriza yo cyakuririmba. Okay, reka nkwaze ikibazo niba ufite impano yo kuvuga ubutumwa. Sibyo? Baramutse bagufungiye muri gereza. Kandi abisuka abakozi b'Imana barafungwa cyane. Ukagera ukabona abantu bari bakeneye kwakira iyobokamana. Yego. Uri kubyumva? Yego, teza amatwi ndi kukumva. None akakubwira ati turakurekuye. Kandi wari ufite gahunda yo kubwiriza ubutumwa. Wataha. Rekera utarabirangiza. Wabwiriza ubutumwa. Nataha nkajya kubwiriza hanze. None abantu bo muri gereza bazamenya ubutumwa gute? Muri gereza rega bureka nkubwiza ukuri. Nureba ko abafunze bari muri gereza, uko muri gereza birirwa bahimbaza Imana. No, ariko hari ubizi. Ariko nyine arashobora kukubwira ngo ujye kubwiriza y'ubutumwa. Umwuka wera. Ni umwuka wera. Baragufunze rero. Bibiliya iravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Ubu gihe narajyanywe n'umwuka wera sinabafunze. Nese wabwirwa n'iki ko ari umwuka wera kujyanye? Ya agutoranyije. Bibiliya ivuga iki? Biravuga ngo umwuka wera nabamanukira. Muzaba abagabo bo kumpana. Yego, turi kugana ku musozo. Inshuti zaho muri Seven TV dukunda kandi dora kumuduhaza ku mutima. Twagize ibibazo byinshi byatuvangiye muri iki kiganiro, ariko mugerageze mutwihangane. Turabizeza ko ikindi kizaza kimeze neza. Nishwama turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, amakuru cyangwa se amateka twagiye tuyavuga mu ncamake. Twavuze ku bijyanye no kurwanya virusi itera SIDA, tuvuga ku biki n'ibiki bintu nk'ibyo kugira ngo urubyiruko rukanguke, ariko turi kugana ku musozo. Ndashimira abantu banjye, abafana bakore subscribe kuri Omnani 7 TV. Hanyuma indirimbo yawe yagiye kuri YouTube yanjye, bakore subscribe. Indirimbo yitwa ngo iki? Ihangane. Ehe, ihangane. YouTube rero yo yitwa ngo iki? Yitwa Ntirushwa na Maboko TV. Ntirushwa na Maboko TV. Good. So, inshuti za Omnani 7 TV mugire ibihe byiza.